Ibi byiza kuri mu mwesemo gukurikira televiziyo Rwanda turabasuje kandi tunabaha ikaze ku kiganiro menya wirinde ikiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Tubane muri iki kiganiro kugira ngo tumenye kandi twirinde. Reka nanone twongere tubaha ikaze ku kiganiro menya wirinde. Muri iki kiganiro twagiye tugaruka kenshi ku kugira isuku yo mu kanwa ndetse twaje no kubona n'ingaruka zo kuba utagize isuku nziza mu kanwa. Uyu munsi rero twashatse noneho kureba uburyo umuntu akwiriye kogesha amenyo ye. Twagiye tubona uburyo umuntu ubwe ashobora kwikorera isuku mu kanwa. Ariko biriya ibyo ari byose ngo ntago bihagije nkuko twagiye tubibwirwa n'abaganga impuguke mu kuvura indwara zo mu kanwa. Niyo mpamvu rero uyu munsi twegereye Polyclinique la Medicale kugira ngo batuganirize ku mpamvu umuntu akwiriye kuba yakogesha amenyo kwa muganga ndetse n'igihe biba ngombwa yuko umuntu ashobora kogesha amenyo kwa muganga. Mu gutangira mutwemere tumaze dutangirane n'abantu batandukanye bemeye kutuganiriza batubwire icyo bazi ku kuba umuntu yakogesha amenyo ndetse umwe muri bo akaba ari n'umwe mu bo twahasanze yagiye kogesha amenyo. Kubera iki yahisemo kogesha amenyo? Kubera icyo umuntu akwiriye kogesha amenyo kwa muganga nibyo bagiye gukomeza badusobanurira. Umuco wo kuyogesha amenyo ni mwiza, icyo nkuziho ni uko bituma amenyo amera neza, hari ukuntu amenyo aba yarajemo umwanda, ariko iyo ugije kwa muganga bakayoza bituma bikurinda indwara nyinshi cyane, amenyo yawe agasa neza, ukagira n'isuku mu kanwa. Ntabwo ndajya kuyogesha, ariko hari abonzi bajya bayogesha bambwiye ko ari byiza cyane. Hari umushuti wanjye wari wararwaye amenyo, yarajeho ibintu by'umukara, abasi kwa muganga barayoza asa neza, mbona ni byiza. Impamvu naje kogesha amenyo ni uko numvaga afite ikibazo iyo ndiye cyangwa nk'iyo mborosa, numva ambabaza, bituma nza kuyasuzumisha kugira ngo barebe ikibazo naba mfite. Yego, barabyumva cyane ko abaganga ba hano tuza tugana rimwe na rimwe bajya hanze bakaza kudukangurira batubwira umumaro n'ibyiza byo kogesha amenyo no kuyasuzumisha. Nanjye ndabikora, ariko kenshi hari igihe wenda mba nibwiye ko nabikoze uko bitagomba kubera ko hari aho uburoso butagera, bigatuma rero nza kugira ngo bandebere niba mbikora neza. Yakwirinda ibizi byo kugisha amenyo. Amenyo ni ikintu tufata by'ingenzi mu buzima. Wewe na wewe wabiri nyuma y'amezi nk'abiri cyangwa atatu ukora wogesha amenyo kugira ngo nyine umbere y'ubuzima bwawe buhagaze, menye ko nyine uko kitwara mu myitwarire yawe n'ubuzima bwawe. Nyuma y'amezi atatu ndogesha nkamenya ikibazo gifite mu kawenda mu kanwa, then n'ukuntu nyine n'ukuntu amenyo nk'uko ahagaze. Barabyumva ariko si cyane, ariko uko bigenda bagenda byumva gahoro gahoro. Hanyuma ku kijyanye no koza amenyo, kogesha amenyo ni ingenzi cyane kimwe no kuyasuzumisha, kubera yuko hari indwara nyinshi z'amamikrobe zifatira mu menyo igihe utayagira isuku cyane. Umuco wo kogesha amenyo rero uba mwiza cyangwa se kuyasuzumisha, kuko ubasha kumenya uko ugenda wirinda ubwo burwayi bwose bushobora gufatira ku mwanda uturutse kutoza neza amenyo. Ntago yabihagije kuko ntago umuntu abazi kuyoza neza nk'uburyo abaganga babitangamo inama, ariko turagerageza nk'abantu. Ngibyo rero bitangazwa n'aba bemeye kutuganiriza. Barimo baratubwira yuko kogesha amenyo kwa muganga ari bwo bawizeye isuku neza. Ese haba hari inama wenda baba barimo gutanga, kuko twumvise yuko umwe muri bo ntago yari yajya kogesha amenyo kwa muganga ariko arabyifuza. Ese inama bumva batanga ni izihe, na cyane ko batugaragarije ko ari byiza cyangwa se ari ngombwa yuko umuntu akwiriye kogesha amenyo? Inama mana bagira nuko gusa wenda bacunga bakumva ko ari byo byahoraho mu buzima bwabo, ko udakoze ubushakashatsi byinshi cyane nko kubwira ngo ubuzima bwawe bugendeke neza, wakora gukora buri kwezi nyuma y'amezi atatu ugaca kureba ukuntu amenya ikuntu ameze. Nta kindi
icyo nabagiraho inama nuko bagomba kujyayo kuko ni byiza bituma amenyo amera neza ntagashobora kurwara ikindi bitera isuku kumva nyine umeze neza inama nabagira kusuzumisha amenyo ni byiza kuko hari indwara zimwe na zimwe dushobora guterwa n'ibiryo turya ugasanga rero iyo baje gusuzumisha muganga babwira ibyiza byo kogesha amenyo bigatuma amenyo yacu akomera kurushaho tunarinda uburwayi inama nagira abantu ni nuko bajya kogesha amenyo cyangwa se kuyasuzumisha kenshi kuko hari indwara nyinshi z'ama mikrobe nkuko nabikubwiye zijya zataka umubiri hanyuma abantu bakarwara ariko ugasanga byaturutse ku isuku nke y'amenyo ukabwibwira yo ngura yoza ariko usa nkaho ucisha hejuru baratanga inama rero yo kujya kwa muganga kogesha amenyo kubera yuko ngo nibwo wizera neza isuku ndetse ukanizera neza yuko amenyo yawe nta kibazo afite cyangwa se nta kibazo akwiriye kuba yagira muri icyo gihe cya hafi tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuganira n'impuguke mu bijyanye n'ubuvuzi uyu munsi twegereye muganga munyembaraga Fabien akaba ari umuganga kuri polyclinique la médicale ahazwi nko kwa Kanimba agiye gutangira atubwira ese isuku yo mu kanwa ikorwa ite wundi ubusanzwe isuku yo mu kanwa itangirira byibura umwana afite imyaka 3 iyo umwana agize imyaka 3 iwabo baba bagomba gutangira kumumenyereza kumuborosereza ariko bamurinda kumira umuti w'amenyo uko ushobora kumugiraho ingaruka ubwo uko babimutoza yajya kugera ku myaka 5 ashobora kubyikorera noneho ababyeyi bakamutoza kujya yoza amenyo nyuma yo kurya ninjoro nyuma yo kurya mbere y'uko aryama kwa kundi umuntu asenga mbere y'uko aryama akabanza koza amenyo noneho bakamukangurira koza amenyo nyuma yo kunywa igikoma mbere y'uko ajya mu bindi akimara kunywa igikoma akaburusa kugira ngo atiriranwa bya myanda mu menyo kuko iyo umuntu amaze kurya mu menyo haba hasigayemo ibiryo byinshi iyo abikuyemo rero aba yirinze bikomeye ati isuku yo mu kanwa ni ingenzi na cyane yuko ngo umwana guhera ku mwana w'imyaka 3 akwiriye kugirirwa isuku akanatozwa no koza amenyo hanyuma se iyi isuku yo mu kanwa ikorwa ite koza amenyo ni ingenzi icyambere hari indwara zifata zihereye ku mwanda wo mu menyo hari icyo abanyarwanda bita ifumbi nta kindi ubundi mu byukuri ishinya isanzwe y'umuntu igomba kugira ibara rya orange ntabwo nzi uko ubwo ndi burivuge mu kinyarwanda ariko iyi ishinya yatukuye biba bigaragaza ko ya myanda yabaye myinshi ikajya hagati y'amenyo n'amashinya amashinya akabyimba umuntu yaruma n'umuneke ukabona amaraso aravuye urumva ni ibintu biteye isoni aho umuntu aruma umuneke ukabona havuye amaraso yarya igisheke kigasigara amaraso iyo niyo mpamvu nyamukuru koza amenyo ari ingenzi sinahoze mbabwira ko imyanda ishobora kugukura amenyo nk'amenyo akajegera kubera ko imyanda iragenda ikamunga ifatanyije n'ama mikorobe ikamunga ishinya n'igufwa rifashe iryinyo iyo igufwa rivuyeho ntabwo rishobora kongera gusubiraho biba birangiye iryinyo rishobora gukuka kubera umwanda ati isuku yo mu kanwa rero ni ingenzi cyane nk'uko nyine abisobanuye na cyane yuko ngo kuva ku myaka 3 tuba dukwiriye gutangira gutoza abana koza mu kanwa ese kubera icyo tugomba koza amenyo ubundi umuntu nk'umuntu mukuru nakubwira kugira ngo twizere isuku ye yo mu kanwa nuko aba yisuzumishije ntabwo ushobora kubura aho ngo wumve ngo uri umusirimu utarajya kwisuzumisha na rimwe kwisuzumisha ni ikintu cya ngombwa kugira ngo umenye uti mu kanwa kanjye hameze gute impamvu nyamukuru ni iyi ubona ko mu kanwa ni irembo ry'ubuzima
niho ibyo turya binyura ngira ngo iyo ubabara mu kanwa kurya birakubangamira utagira amenyo amiriraho iyo amiriyaho hari izindi ngingo z'umubiri zihababarira igifu amara ngiyo constipation ntacyo guhekenyesha ufite iyo utagira amenyo nawe wibaze guseka ibyo abamanyi ugura biziko bavugura byumva iyo utagira amenyo kumira birakubangamira buriya kugira ngo umire nuko ururimi rusunika ku menyo y'imbere rukohereza ibiryo mu muhogo udafite amenyo no kumira birakugora akamaro amenyo adufitiye ni kenshi ku buryo kuyafata neza ari ingenzi koza mu kanwa cyangwa se koza amenyo birinda indwara nkuko nyine muganga amaze kubitubwira ikindi ibara ry'ishinya ntago rigomba gutukura ishinya ntago rigomba gutukura cyane kuko ngo iyo yatangiye gutukura no kuvuga yuko yakomeje kugenda ibika umwanda ari naho ahandi umuntu aba arimo koza mu kanwa cyangwa se koza amenyo hakaba havamo amaraso hanyuma rero usanga abantu bagerageza kwikorera isuku mu kanwa abantu bagerageza kwiyogereza amenyo na cyane ko twagiye tubikoraho ibiganiro bitandukanye tukanabona n'ibyiza byabyo ndetse n'igihe umuntu akwiriye gukorera iyo suku ariko se ni ryari noneho biba ngombwa yuko umuntu ajya kogesha amenyo kwa muganga nibyo muganga Fabien agiye gukomeza dusobanurira we yumva yabikoze ariko rimwe na rimwe ushobora no kubura umusirimu ariko wakwegera umuntu wamwongorera akakubwira ati have kubera iki umwuka uramuhumurira nabi burya kugira umuntu azabwira undi kabone niyo yaba ari uwo bashakanye kugira abwira ati sheri urahumura nabi mu kanwa biragoye ntabwo umuntu yakwiprosa ubwe akiyongereza amenyo akaba yakizeza ntabwo bishoboka kuko mu kanwa haba hashobora kubaho nuko wenda ikiganiro ari gitoya habaho process yuko iryinyo ricukuka iyi iryinyo riramutse ricukutse ribika ibiryo haba harimo umwobo nawe wibaza umuntu ushobora kumarana nk'igisate cy'inyama mu mwobo w'iryinyo wumve mu kanwa ke haba hahumura gute urumva ikibazo abafite ntabwo rero ushobora kupfa kubimenya ritarakurya ntabwo wamenya ko ufite iryinyo ricukutse ryabitse ibiryo ibiryo bigera igihe bikanukira abantu wavugana n'umuntu ukabona rigiza yo umunwa arakwitaza kubera ko uramuhumurira nabi ariko ntagashobora kubikubwira iyo wisuzumishije rero umenya niba ufite iryinyo ritobotse umenya niba ufite umwanda mu kanwa izo ndwara zose twarondora ngo umuntu rero ntabwo yakwizera isuku ye mu kanwa ke neza neza mu gihe atagiye kogesha amenyo cyangwa se kuyasuzumisha na cyane ko twumvise yuko kujya kogesha amenyo bingana n'uko wayasuzumishije kubera yuko mu gihe barimo kuyoza banamenya n'iryinyo ryaba ridafite ikibazo na cyane ko twumvise yuko wowe ubwawe wiyogereza ushobora gutinda kumenya yuko iryinyo ryawe ryatangiye kuba ryacukuka n'izihe ngaruka noneho zishobora kugera ku muntu utogeje neza mu kanwa ke cyangwa se utagize isuku neza y'akanwa cyangwa se yamenyewe muri rusange ingaruka ni nyinshi nabivuze ashobora kugira imyobo mu menyo yagize imyobo mu menyo ngira ngo hari ibyo twita umwobo w'iryinyo utangirira ku gice cy'inyuma cyo twita imaye ariko iyo bigeze mu gice twita dantine utangira gutapfuna ukababara ukajya uhindura uruhande iyo naho yari ukoreje cyane naho washobora kubayo iryatobutse ukabura amajyo ukabura aho utapfunira noneho ku gice cya gatatu aricyo cy'imbere cyitwa parupe ari naho hagera amaraso noneho ushobora no gusara aribyo twita ibisazi by'iryinyo hahandi umuntu arara adasinziriye ni ukuvuga ngo kuri etape ya gatatu hari igihe biba bitagifite n'igaruriro uretse ko wenda ubu buvuzi bwateye imbere nabyo ubu ngubu bikorwa n'iyo etape turayivura ariko rero nawe wumve kuba ushobora kurara udasinziriye iyo ni ingaruka kuba ushobora gusiba akazi kubera iryinyo ryakuraje ku ijoro iyo ni ingaruka kuba umwana ashobora gusiba ishuri iyo ni ingaruka indi mu mibanire n'abantu ntabwo ari byiza ko ahandi hose ugaragara neza uri smart
ngo nuseka abantu babone ibintu by'urugimbu kumenya cyane ari nk'umuyobozi wawe ntiwatinyuka kubimubwira we agahora yumva ameze neza ariko abamureba akavuga ati cya kintu kiri kuri ryinyo ry'ahantu ukuntu sibyo kera abantu bagisangira ku muheha bo urumva kiba ari n'ikibazo ukawahereza umuntu ati komeza kubera iki ya image hahantu areba hari ikintu kijya kutsa n'icyatsi urumva ni isoni mu bantu bikoze isoni noneho kubura amenyo utayakoreye isuku kuyabura nabivuze kuba amenyo yakuka urumva iyo ritobotse rigeraho risaba iyo ntagaruriro turarikura iyo turikuye iyo atapfuna burya amenyo mu gutapfuna iryinyo rigira rigenzi ryaryo iryinyo ribuze rigenzi ryaryo rikacangira ibyo kurya ku mubiri ahavuye irindi ugasanga ni buri ikintu gikomeye kirahatonyora iyo ufite ibisebe rero mu kanwa ushobora guhura n'ingaruka nyinshi zirimo kwandura ama hepatite ku bantu basomana ingaruka rero ngo ni nyinshi birumvikana yuko iyo suku mu gihe itakozwe neza amenya ararwara mu gihe iryinyo ryarwaye abantu benshi cyangwa se bose barabizi umusonga w'iryinyo cyangwa se iryinyo ryakuraza ku musonga ntubasha gusinzira neza birumvikana yuko n'akazi ukora ntago wabasha kugakora neza cyangwa se niba ari n'ishuri ntago ubasha kwiga neza nta nubwo waba ukinagiye no ku ishuri ibi rero birumvikana yuko biranashoboka yuko rya ryinyo rishobora gutoboka cyangwa se bikaba ngombwa yuko banarikura iyo iryinyo barikuye ubutakaje urugingo rw'umubiri kubera yuko iryinyo naryo ni rumwe mu ngingo z'umubiri abantu bose rero ngo ni ngombwa yuko bibanda cyane ku isuku yo mu kanwa ariko cyane cyane nk'uko muganga abivuze avuze yuko amenyo agira aho ahurira na za ndwara zidakira niba waba ufite uburwayi runaka budakira ni ngombwa ko wibanda cyane cyangwa se wita cyane ku isuku yo mu kanwa ibyiza nuko wakwisuzumisha cyangwa se wajya no kogesha y'amenyo na cyane yuko izi ndwara kenshi umuntu azirwaye usanga n'abasirikare b'umubiri nabo baba baragabanutse niyo mpamvu rero ari byiza kwisuzumisha hanyuma rero twumvise ingaruka zishobora kugera ku muntu mu gihe yaba atitaye ku isuku yo mu kanwa ke twumvise ingaruka zagera ku muntu mu gihe yaba atasuzumishije amenyo ye kugira ngo batangire no kuyavura hakiri kare twari turimo no kureba koko bwa buryo bwo kwita ku menyo yawe ariko by'umwihariko uyogesha kwa muganga na cyane ko twasanze yuko utabasha kureba hagati ya buri ryinyo ubwawe ngo wite kuri iyo suku twumvise rero ingaruka yuko ari nyinshi kandi twabonye yuko ari byiza yuko umuntu akwiriye kwisuzumisha ese muganga we ubwe Fabien aratanga izihe nama njyewe nagira inama yuko icya mbere buri yurebye nka hariya hanze hari itangazo ribivuga umwana ufite hagati y'imyaka 5 na 12 abagomba kuhura na muganga w'amenyo buri gihe kugira ngo amufashe kugira ngo amurinde ki impingikirane ni ukuvuga ngo abari mu gihe cyo gukuka no kumera iyo umubyeyi rero atabikurikiranye ngo aza amuzane muganga amubwira tuzamugarura igihe iki n'iki tumufashe kugira atazagira impingikirane ntujya kubona ukabona umwana yagize amenyo ahingikiranye akaza akubwira ati dore ryamereyemo ryamereye murindi akaza akubwira ati dore ntago dore aho ryamereye atarabyitayeho iyo ni ya mbere ubwo ni ikirebana n'impingikirane ubwo wenda natandukireho gatoya icya kabiri inama natanga ku bantu bakuru abantu bakuru ni uko icya mbere kwirinda indwara zo mu kanwa ni ukwisuzumisha nicyo cya mbere kuko iyo umaze kwisuzumisha umenya uko uhagaze waba umeze neza ugahabwa inama waba urwaye ukavurwa iyo umaze kuvurwa rero ikindi ukora ni iki ni ukoza amenyo nyuma yo kurya nimugoroba mbere yo kuryama na mu gitondo nyuma yo kugira icyo ufata hari umuco waduteye ariko ni nabyo abantu benshi bakora umuntu akabyuka yamara kubyuka agahita akenyera isume mu mabere akiruka akajya kuborosa yarangiza akanywa igikoma akajyana igikoma na ya migati ku kazi
mu menyo mikrobe zikirwa zikora akazi kayo kandi akibwira ngo yakoze isuku y'amenyo icyo kiba cyapfuye kuko ibyo birya bagiye kubyiriranwa mu kanwa ninjoro umuntu yamara kurya ako kanya ku buriri akavuga ati ndaburusa mu gitondo ntago uburoso bushobora kubikoraho niyo mpamvu bigenda byidepa bigenda biba byinshi kugeza ubwo azatangira no kubona amaraso atangiye kuvamo mu kanwa kandi wamoza kubwira ati ndaburusa pe tijyewe genda burusa ariko ntago aba yabyubahirije Ngizo rero inama ariko cyane cyane aribanda ku nama yo kwisuzumisha ni ngombwa kugira ngo iryinyo ryawe niba basanze rifite ikibazo rivurwe niba basanze nanone nta n'ikibazo n'amahire ariko bakakugira n'inama ikindi kumenya koza mu kanwa koza amenyo nkuko muganga nyine abivuze buri gihe nyuma yuko hari icyo umaze gufata cyo kunywa cyangwa se cyo kurya ni byiza yuko woza mu kanwa hanyuma na bamwe bakunze gufata ifunguro rya mu gitondo bagahita bajya ku kazi batabanje kongera nanone gukuramo bimwe bari bamaze gufata nanone ngo ibyo ni bibi aratanga inama rero yuko buri gihe ukomeza kugira icyo ufata ni byiza yuko woza mu kanwa hanyuma yaba amahire ukajya no kwisuzumisha kuko nibyo tangiriro ryo kugira isuku nyayo mu kanwa kawe kubera yuko bashobora kukoza mu kanwa bashobora kukoza iryinyo hagira iryo basanga rifite ikibazo rikavurwa ubuzima bwawe bugakomeza kumererwa neza mutwemere tubashimire rero mwese twakomeje kubana muri iki kiganiro dushimire cyane Polyclinique la Medicale yadufashije kugira ngo tubagezeho iki kiganiro dushimira cyane muganga Fabien ndetse nabemeye kutuganiriza ariko by'umwihariko turashimira namwe twabanye muri iki kiganiro naho ubutaha mwari kumwe nanjye ingabire JDBB